kw'ijambo. Kurikira ikiganiro ukuri kw'ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva saa 3:30 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva saa 3 za mu gitondo. Gukurikira ikiganiro ukuri kw'ijambo bizagufasha gusobanukirwa ukuri kw'amateka ya Bibiliya, ukuri kw'ibitangaza Imana yakoze bivugwa muri Bibiliya, ukuri ku buhanuzi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya n'ibindi byose wibaza kw'ijambo ry'Imana. Ikiganiro ukuri kw'ijambo mukigezwaho na Pastor Inyasi Irizerwa. Mwaramutseho neza mwese mukurikiranye televiziyo Isango Star, by'umwihariko mwese mukunda iki kiganiro cy'ukuri kw'ijambo. Amahoro y'Imana bane namwe kandi ubuntu bw'Imana bukomeze kuba muri mwe. Nkuko dusanzwe twiga ijambo ry'Imana muri iki kiganiro, uyu munsi nagira ngo noneho twibande mu kuganira mu byerekeranye no kugira ngo tubashe kumva neza icyo Bibiliya itubwira. Bibiliya ese mwebwe nk'abantu dusanzwe tuyiga tukayigira mu nsengero, Bibiliya nkuko dusanzwe tuyigishwa n'abatoranijwe kugira ngo batwigishe mu nsengero zacu cyangwa se aho tujya guteranira, ni byiza ko nanone tubasha kumenya cyangwa se tubasha gusobanukirwa twese hamwe impamvu y'ibyo byose, ariko by'umwihariko noneho tukareba ese Bibiliya iri jambo twese dukurikira uko tungana, kuko turi imbaga nini cyane ikurikiye iri jambo ry'Imana, ariko nanone ugasanga uko tujya kwiga twese navuga ko dufite ibigo by'amashuri bitandukanye, ariko n'ubundi education dukura muri Bibiliya cyangwa se ubumenyi dukura muri Bibiliya ubundi bwakagombye kuba bumwe. Ariko nkuko twese dutekereza tukavuga ati se niba dufite igitabo cya Bibiliya kimwe, ni iyihe mpamvu noneho dushobora kuba dufite amadini atandukanye? Ni iyihe mpamvu dushobora kuba bamwe na bamwe bafite imyumvire runaka ku byanditswe, abandi bakagira imyumvire runaka ku byanditswe, kandi nyamara Bibiliya n'umurongo ku wundi, igice ku kindi, uko mbyigisha n'undi uko abyigisha uba mu muryango runaka, uwo murongo amagambo baramwe. Ese kubera iki noneho bigeraho bigatera urujijo mu bantu, ndetse ugasanga nabo tuyoboye cyangwa se ndetse n'abayobora abandi noneho nabo baravuze bati uriya uko yigisha siko, cyangwa se uriya ibyo yigisha nibyo. Kuko ntago twazajya dusiga iki kintu cyo kuvuga tutese Bibiliya twiga twebwe tuyitekerezaho iki, kuko uko uyitekerezaho ni nacyo kizatuma uvuga uti jewe uyu muntu nawe wizera muri Bibiliya ni mwene data, cyangwa se ukavuga uti uyu muntu koko bitewe nuko mbona ibyanditswe bimuyobora, kuko Bibiliya niyo koko igomba kuduha umurongo ngenderwaho nk'abantu bayizera, kuko uwo murongo ngenderwaho uba washyizweho n'Imana yaduhaye iri jambo. Kuko uwo ari wese wizera Bibiliya nizera ko aba avuga ko ari ijambo ry'Imana, kuko uvuze ngo ni ijambo ry'umuntu cyangwa se ni ibyanditswe umuntu yashyizeho, icyo gihe ushobora gusanga wagize gutya ukibeshya ukagwa mu mutego runaka utashobora no kwivanamo. Kuko impamvu mvuze ibingibi nuko usanga muri no minsi iyi minsi turimo twugarijwe n'icyorezo cya COVID-19, uko twiga ijambo ry'Imana bitandukanye nuko twahoze turyiga mu minsi ishize. Ariko ugasanga muri no minsi niba ubuyobozi butubwiye ngo mwo kujya mu materaniro nk'uko bisanzwe kugira ngo mwirinde iki cyorezo, ugasanga aho kumvira ubuyobozi bwacu hari abantu bamwe na bamwe bavuze bati ese n'ubundi icyorezo cyakuraho urupfu, kukirinda byakuraho urupfu, rwose narakijijwe n'ubundi nzajya mu ijuru, wenda ukavuga uti reka njye kureba abandi bantu bagenzi banjye, kuko ijambo ry'Imana wenda riravuga riti
ntimwo kugira ubwoba, cyangwa se nimubona ibintu bije nimugapfe kubyumva gutyo gusa uko bije, mwebwe muzakomeze mugendere wenda ku ijambo wasomye mu cyanditswe muri Bibiliya runaka. Ugasanga wowe mu by'ukuri uganishije abantu mu kintu kigera nanone muri sosiyete nk'amakuru, ugasanga abantu koko babayobeje. Aho kumvira ubuyobozi ugasanga abantu babayobeje. Aho kumvira ikimana ikubwira ugasanga noneho wagihinduye n'ijambo ryawe ushaka kuvuga, kuko ntabwo ari ibitekerezo agende gutya, kuko hari nk'amakuru naraye somye twabiganiraho wenda benshi bayabonye, agendanye n'abantu bafatiwe ahantu ku musozi bagurishije n'ibyabo rwose, bavuga bati ubwo turi muri ibi bihe bya corona ni ikimenyetso kigaragaza ko Yesu agiye kuza. Uwabigishije ngo yababwiye ko habura ukwezi kumwe kugira ngo Yesu aze, bagurisha ibyabo bajya kuri uwo musozi bajya gutegereza ngo Yesu ngazaza. Ariko ibyo ari byo byose umuntu nk'umubonye, waba uri umuyobozi w'itorero, ni byiza kumuganiriza ukamubwira icyo atekereza ko atari cyo, kuko impamvu mvuga ko atari cyo, ntimwumve ko ndi kurwanya iyo myizerere yabo bafite yuko Yesu azaza kuko, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntawe uzi igihe nta n'uzi n'umunsi. Byaba bibabaje rero twigisha abantu ngo Yesu azaza ejo, cyangwa se mukora ibi ngibi Yesu harabura icyumweru kimwe ngo aze. Ari umuyobozi w'itorero ukubwiye gutyo, byaba bigaragaye yuko utigeze wiga Bibiliya, cyangwa se wigeze usoma Bibiliya ngo usobanukirwe neza icyo Yesu yavuze cyo kuza kwe. Kuko Yesu aravuga ngo najya kuza buri jisho rizamubona. Sinzi rero uburyo dushobora kumva ko umunsi wo kuza kwa Yesu, rigeze mbyigisha igihe kimwe mbabwira nti kuza kwa Yesu ntabwo ari twebwe tugomba kugushyiraho. Yesu Kristo nawe yavuze ko n'umunsi uzwi nande, uzi na Data wa twese uri mu ijuru, ariyo Mana yaturemye. Wenda bashyiraho n'umurongo kugira ngo tuganire, abafite ibitekerezo mu bitange, ariko icyo nshaka kugira ngo twige uyu munsi, dutekereza iki kuri Bibiliya kugira ngo tubashe kubana nayo. Bene data, uyu munsi ndagira ngo twese twiyumvishe ikintu kimeze gutya, kuko nidufata ibyanditswe tugashaka kubishyira mu ntekerezo zacu, tukifuza ko icyo cyanditswe kigomba kubaho nk'uko twebwe tubishaka, turibeshya. Icyo gihe tuzaba twibeshya, kuko ibyanditswe byashyizweho n'Imana kugira ngo nitubyiga tubashe kuyoborwa nabyo, ntabwo ari twe tubiyobora. Iyo ushatse kuyobora ibyanditswe ni nk'uko leta yaguha itegeko, warangiza noneho ugashaka kumva ko niba iryo tegeko leta iri guhaye, ukumva ko iryo tegeko noneho ugomba gutekereza uburyo wowe warishyira mu bikorwa. Hoya, wowe ikintu ukwiye gukora, ikintu ubwirizwa ni ukuryubahiriza. Niba bakubwiye ngo taha saa 12 ube wageze mu rugo kugira ngo ikwirakwizwa ry'icyorezo rihagarare, ni ukuvuga ngo ntabwo ugomba gutekereza impamvu ugomba kurenza saa 12, wumve ko hari ikintu gishobora kugutera kuba iryo tegeko ryashyiramo gukorohereza. Niba uri umucuruzi wenda ukaba ufite umukiriya nawe uri buve ku kazi saa 11:15, akakubwira ati ntegereza rwose wihangane saa 11:50 ndaba nkugezeho. Ambutiyaje turazizi ukuntu zimeze, umuntu ashobora kuba avuye i Remera ari bugusange wenda hano mu mujyi rwagati cyangwa Nyabugogo, iyo minota ntabwo yayikoresha ngo kugereho, ni ibintu bizwi. Narangiza nawe ngatahe, ariko ukumva yuko ugomba gutekereza uburyo ashobora kuza kugusanga aho ngaho mu kazi kawe. Niba iryo tegeko ryabayeho, bene data, nakubwira yuko na Bibiliya iratubwira ngo mwubahe abatware banyu, kuko bashyirwaho n'Imana, natwe turabizi ijambo ry'Imana niko ribivuga. Niba bakubwiye saa 12, iyo saa 12 hari impamvu yayo, ubajije umuyobozi yaba ari umudugudu w'akagari w'umurenge yakubwira impamvu y'iyo saa 12. Ariko ugasanga rimwe na rimwe twebwe turi kwishyiramo ikintu kivuga ko iryo tegeko noneho tugomba kugira gute kurirengera. Kubera iki? Kubera ko ngo dufite Bibiliya. Bene data, nk'abakristo bagenzi banjye, icyo nakubwira nuko ijambo ry'Imana aho riva rikagera ntago ryigeze rivuguruza itegeko ry'umuyobozi cyangwa se ry'umutware wawe. Kuko iyo umutware wawe akuyoboye,
aba afite icyo arimo arakuyoboramo cyiza, ntabwo aba arimo arakuyobora ahantu habi. Reka gufata ibyanditswe, kuko buri muntu wese ushaka kugira icyo avuga muri no minsi, wabivugira kuri YouTube, wabivugira ahantu runaka, wabivugira kuri social media runaka. Mbona buri muntu wese afite Bibiliya mu kiganza, avuga ashaka gutanga igitekerezo cye, akavuga ko wenda yagikuye muri Bibiliya. Bibiliya nta gitekerezo gishya, nta n'igitekerezo kishyashya cyejo izongera kongeramo mu byanditswe byarangije kwandikwa kugeza mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ni ukuvuga ngo igitabo cy'ibyahishuwe nicyo cya nyuma mu bitabo 66. Ahubwo twebwe twareba tukavuga tuti, ese uwo muntu ugiye kutwigisha igitekerezo cye nk'uko tubyumvise, uyu muntu ugiye kutwigisha igitekerezo cye agiye kugikura wenda mu gitabo cy'Itangiriro, agiye gushaka umurongo ugiye kudefanda cya gitekerezo cye. Ese uwo murongo ushyigikiye ibyo ashaka kugira ngo akwigishe, cyangwa se ahubwo ibyo agiye kukwigisha nawe ubwawe icyo gitabo cy'Itangiriro ntacyuze? Ikibazo rero kizaza aho ngaho. Impamvu nafashe uyu mwanya kugira ngo tuganire n'iki dutekereza kuri Bibiliya, ni ukugira ngo twebwe ubwacu icyo dutekereza kuri Bibiliya kidatandukana ndetse n'iki Imana yashatse kugira ngo tuzayitekerezeho, ko ari ijambo ryayo. Kuko ijambo ry'Imana, Yesu Kristo nawe yaje atsindagira ku kintu cyo kuvuga ngo nta nyuguti izigera ivanwamo, nta n'inyuguti izigera yongerwamo. Byaba bitangaje rero umuntu agiye gufata ibyanditswe byera akajya kubikoresha noneho ibibi. Hari abantu benshi byagaragaye ko bakoresheje ibyanditswe bakica abandi. Hari abantu benshi bakoresheje ibyanditswe muri Bibiliya bagashishikariza abantu kwica abandi, cyangwa se bagashishikariza abantu ndetse no kumva ko bakwiye kuba abacakara, kubera wenda ijambo ryanditse muri Bibiliya rivuga riti mugaragu ubahande ubaha sobuja. Urumva icyo kintu ni ijambo ryiza koko ryo kugira ngo umuntu w'umukozi yubahe sebuja mu nshingano yamuhaye, ariko noneho umuntu akarizana arishyiraho yarangiza akakugira umucakara we. Ibyo ngibyo byagaragaye ndetse no mu gihe abacakara batwarwaga bavanwa muri Afurika bajyanwa mu bindi bihugu kugira ngo bajye gukora imirimo y'uburetwa. Vuba aha ngaha, ntabwo ari kera. So ni ukuvuga ngo rero ikintu dukwiye kwirinda kuyobywa. Niba wifuza kugendera ku byanditswe nk'uko ijambo ry'Imana riri, mwene data gerageza nawe ufate Bibiliya. Amashuri waciyemo yose, iki gitabo nicyo gitoya mu bitabo byose wize, mu masomo yose waciyemo, iki gitabo nicyo gitoya kandi kinumvikana. Wenda ushobora kuvuga uti nta mwanya mbifitiye. Uwo mwanya utabifitiye ni nawo mwanya igihe Satani azagutera mu ntekerezo zawe kugira ngo akuyobye, nawe utazigera wibonera. Kuko nudaha umwanya ibyanditswe kugira ngo ubyigu bisobanukirwe, nawe igihe cyo kukurinda ibinyoma, icyo gihe nawe urumva kuzahura n'ibibazo kubera ko nta kuri muri wowe. None se niba uyu munsi umuntu avuga ngo maze imyaka 50 usenga akaba atazi n'ibitabo bigize Bibiliya ni bingahe? Icyo cyarangije kuba ikibazo. Icyo cyarangije kuba ikibazo kubera ko niba utazi ibitabo bigize Bibiliya byonyine, ngira ngo uwakwigishije iyo myaka 50, wakwigishije iyo myaka 40 nta kintu yakumariye. Kubera ko niba utazi ko ibitabo 5 bibanziriza Bibiliya mu isezerano rya kera ibyo ari byo, ntuzamenya n'uwabyanditse. Nutamenya uwabyanditse ntuzamenya n'impamvu yabyanditse. None se ubwo iyo myaka 50 waba warayimaze wiga iki nk'umukristo? Noneho ni iki wize muri makeya? Kuko Bibiliya itwigisha ko amateka y'Imana afite umumaro ku bugingo bwacu cyangwa se ku buzima bwacu. Ayo mateka Imana uko yagiye ibana n'abantu, amateka y'ukuntu Imana yaremye, amateka y'ukuntu Imana yambukije Abisirayeli ikabana nabo ndetse muri Kanani, ndetse naho ibakomeza mu isi tukagera naho tubamenya natwe turi hano mu Rwanda ko ari abantu babanye n'Imana. Murumva mu by'ukuri ko ayo mateka afite akamaro kenshi cyane kuri wowe kugira ngo ubashe kumenya ubutware cyangwa se ubutwari bw'Imana Data wa twese, uburyo yagiye ibana n'abantu ikabatsindishiriza ndetse n'ibigeragezo, mbega muri make ikabarwanirira.
ese wari uzi ko amateka iyo uyafite muri wowe hari byinshi bigarukana none bivuye muri ayo mateka byakuyobya ukavuga ati aho ngaho urabeshye kubera ko uzi ukuri kw'ayo mateka. Umuntu azakuzanira igitabo cya Nehemiya ashake kukikuyobeshamo, umuntu azakuzanira igitabo cya Yesaya ashake kukikuyobeshamo, ariko mu gihe wakize nawe ukakimenya, ibyo ari byo byose ukuri kw'igitabo cya Yesaya uzaba ufite mu mutima wawe, ni nako kuzakurengera mu gihe Satani azaba aguteje ibigeragezo by'ibishuko. Kuko ibyo bishuko, tekereza nawe umuntu akaza akakwigisha ngo gurisha ibintu byawe. Uyu ni umunsi byongeye kugaragara mu Rwanda, kuko hari n'igihe byigeze kugaragara mu 2000, aho abantu bavugaga bati rwose mu 2000 ku itariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka wa 2000 Yesu Kristo isi imperuka irabirangiye kubaho. Abantu bagurishije ibyabo, abantu benshi bagurishije ibyabo, baragenda bajya mu nsengero bajya gutegereza Yesu. Tariki ya kabiri iragera, Yesu atarazi, tariki ya gatatu ubu tugeze mu 2021. Ariko ubu ndibaza uwo muntu wumviye uwamushutse icyo gihe, cyangwa se uyu munsi tukaba tuzi ko hari abashutswe muri ibyo bihe, na n'uyu munsi abantu bakaba bagishukwa nanone ngo Yesu araza, ukajya gutuma umuntu ajya gupfusha ubusa umutungo we ahugurisha ndetse n'agaciro kadakwiye uwo mutungo kugira ngo ubwo bwoba yagize abukoreshe, ntarangiza ajye hehe, ajye kuri uwo musozi ngo ajye gutegereza Yesu. Mwene data, ukurikiye iki kiganiro, wenda niba ufite igitekerezo muri no minota dusigaranye, wahamagara kuri no nimero iherwa na 62, hanyuma ukabasha kudusangiza igitekerezo cyawe niba uri ku murongo. Abari ku buhanga bw'ibyuma baturebera niba hari abantu bari guhamagara hanyuma bakabodoha, ariko niba ntawe urahamagara twaba dukomeje ku gitekerezo turimo tuganiraho, cyangwa se ukohereza na message kuri no nimero iherwa na 903. Ni ukuvuga ngo niba wowe ubwawe ku giti cyawe ufite igitekerezo cy'uko Bibiliya yakigishwa, kuko ngewe hari igihe ntekereza nkavuga ntese nta buryo dushobora gukora noneho muri rusange ijambo ry'Imana Bibiliya tukayiga tukayimenya ko n'ubundi twiyemeje kuba abakristo. Byaba byiza, byakugirira umumaro, nanjye bikangirira umumaro, kuko ushobora kuvuga uti kwiga Bibiliya nta kintu byamarira uyu munsi, ariko ejo nutangira nawe kubeshywa cyangwa se gushukwa ngo ujye kugurisha ibyawe, Yesu agiye kuza, nurangiza ubigurishe ukazaregeretanya umuvuzi uti burya nahuye n'abigisha b'ibinyoma. Uzibuka ko hari umuntu wavuze igihe runaka ati kuki tutakwiga Bibiliya tukayimenya, n'abayitwigisha bakatwigisha, cyangwa se bakatwigisha za guidance zindi mu buryo bwimbitse noneho kuri bwa bumenyi dusanzwe dufite. Bene data, iki cyorezo kiri mu isi uyu munsi kizagira iherezo, ariko iherezo kugira ngo rize nuko natwe nk'abantu dufite ubwenge tugomba gukoresha ubwenge bwacu kugira ngo tubashe kukirwanya. Ushobora kuvuga uti ngiye kugisengera, ntago wasenga ngo icyorezo ngo kiveho uyu munsi cyangwa ngo kiveho ejo, ariko isengesho ryawe uyu munsi Imana ishobora gusanga ikubwiye ati igisubizo cy'isengesho ryawe ngo uhaye uyu munsi ni ukumvira abayobozi bawe. Wabigenza ute? Icyo nicyo gisubizo Imana iguhaye uyu munsi, kumvira abayobozi bawe. Aho ugiye hose ambara mask, ambara agapfukamunwa n'amazuru. Niba igisubizo Imana iguhaye umunsi, karaba intoki aho ugeze hose kugira ngo virusi zari zageze ku ntoki zawe cyangwa se unako uzikarabe zishireho. Kuvuga ngo rero icyo nicyo gisubizo uyu munsi ufite ku Mana. Niba igisubizo ufite ku Mana uyu munsi ari ukugarukiriza akazi kawe saa 11 saa 9 kugira ngo saa 12 buri mu rugo, icyorezo rwose kugikwirakwiza bikavaho, icyo gihe umenye yuko nicyo gisubizo ufite ku Mana. Warasenze, Imana yaguhaye igisubizo. Emera rero icyo gisubizo kikubere kuko igisubizo nyacyo. Koresha Bibiliya, ijambo ry'Imana, mu buryo buri positive cyangwa se mu buryo bukubaka. Ureke gukoresha ijambo ry'Imana mu buryo busenya abandi no mu buryo buzagusenya.
kuko hari nk'aho dusanga hari abantu bagiye mu materaniro rwihishwa kugira ngo musenge. None se ubwo gusenga kurimo kwanduzanya icyorezo, uko gusenga koko twagufata gute? Bene data, reka ijambo ry'Imana ritwigisha, kuko ijambo ry'Imana ryo ritubwira, nanone nongere mbisubiremo, mwubahe abatware banyu, ngo mubasengere kugira ngo mugire amahoro adashira. Iryo jambo niba nta kintu ryakubwira mu mutima wawe, na n'uyu munsi ukeneye agakiza, na n'uyu munsi ukeneye kubwirizwa neza kugira ngo ubashe kumenya ibyanditswe. Kuko impamvu Imana idushishikariza kubaha abatware bacu, kubaha abayobozi bacu, nuko mwene data, uriya muntu twatoye tukavuga tuti ni umuyobozi wacu, cya cyizere wamugiriye umutora ni nacyo cyizere ukwiye kumugirira, kubwira ati kora iki. Kuko Bibiliya nitubwira ngo bashyirwaho nande? Bashyirwaho n'Imana. Impamvu ndimo ngira ngo mbivuge nshingiye nanjye kuri Bibiliya, nkuko n'abajya kuvuga ibinyoma bashingira kuri Bibiliya ariko bavuga ibinyoma, nuko ijambo ry'Imana rikwiye kukubaka, rikubaka umuturanyi wawe, rikubaka abana bawe, rikubaka ndetse na sosiyete n'igihugu utuyemo, ndetse n'umugabane utuyemo. Kubera iyihe mpamvu? Kubera ko ijambo ry'Imana ni umuyobozi mwiza, ni ibyanditswe byera bitubwira uko dukwiye kubaho. Mwene data, nk'umukristo wari ukwiye kuba intangarugero mu bihe ibyo ari byo byose tugezemo, ukabera Imana urugero. Mbenga muri make tukubahiriza rya jambo ry'Imana yatubwiye ngo mugomba kubera isi umucyo. Tugomba kubera isi umucyo. Igihe cyo guterana nanone nk'uko byahoze, icyorezo kitaratera, kizagera none kigaruke, ariko twabanje kubera intangarugero ubuyobozi nk'abakristo, tukaba ba mbere mu gutaha, tukagera mu rugo saa 12 zageze, tukaba turi mu rugo. Niba hari abandi bafite ibyo bakora, mukabikora rwose, yaba ari abahaha mugaha mbere y'ayo masaha. Mwene data, nzi ko wishima, yishimye abonye ko urugamba rurangiye, nibo wishima neza. Reka tuzagira ibyishimo icyorezo cyarangiye, cyavuyeho. Tureke kugendera mu nyigisho z'ubuyobe. Izi nyigisho z'ubuyobe zirimo ziraza zishingiye ku cyorezo, zikababwira ziti ni imperuka, ni iki rwose, biriya bintu birimo biraba ni bigaragaza ko Antikristo ayoboye isi. Uyu munsi none se kiri cyo cyorezo cya mbere kibaye mu isi, hari n'igihe ibyorezo bindi byaje, ariko ijambo ry'Imana ntabwo dukwiye kurigira urwitwazo rwo kugira ngo abantu batuyobye, ahubwo twagakwiye kureba n'iki Imana idusaba muri Bibiliya, noneho kugira ngo twirinde icyorezo kije mu isi. Nzi ko abayobozi b'amatorero agiye atandukanye bagiye batanga ubutumwa ku maradiyo ndetse no ku mateleviziyo, na n'uyu munsi turacyabutanga ubutumwa bwo kwirinda icyorezo. Ariko noneho ukubwira ngo wikirinda, tekereza impamvu ari kukubwira ngo wikirinda icyorezo, arimo arakuyobya. Tekereza impamvu ari kukubwira ngo iki cyorezo reka kikubere ikimenyetso cy'uko isi irangiye, genda ugurisha ibyawe. Birababaje, ushobora no gusanga ashaka kugira ngo ugurishe ibyawe akwibe, akubwira ati mpaye amafaranga tugabane, n'ubundi by'isi nta kintu bimaze. Arakwiba uyu munsi, nteje azibundi, kuki udashobora kwihagararaho, ahubwo uwo muntu ukagira gute, ukamusengera nawe ubwo ku giti cyo ukamubwira uti ibintu uri kuvuga ntabwo ari byo. Bibiliya nzi ibyanditswemo biravuga ngo umunsi Yesu azaza buri jisho rizamubona, kandi igihe Yesu azazira nta muntu ukizi keretse Imana yo mu ijuru. Reka wenda dusoreze hano kuko amasaha yacu ararangiye, ariko ngira ngo nshishikarize abanyarwanda muri rusange, namwe mukurikiye iki kiganiro cy'ukuri kw'ijambo, kubahiriza amabwiriza leta yacu iduha kugira ngo twirinde iki cyorezo cya COVID-19. Ikindi nanone twumve ko ijambo ry'Imana ari inshingano yawe, ari inshingano ya buri wese, ari inshingano y'abana bawe kugira ngo bamenye iri jambo dufite. Muri iyi minsi tugiye kubategurira inyigisho za Bibiliya
ukeneye kumva ko wajya muri iryo shuri rya Bibiliya, tuzajya twigishiriza online cyangwa se twigishiriza mu buryo bugiye butandukanye, ukigira Bibiliya aho uri, tukaguha amasomo rwose wibereye mu rugo, waba uri mu kiruhuko nk'umunyeshuri, tukaguhereza amasomo agendanye ibitabo bya Bibiliya n'ibi ngibi. Rwose nzajya mbaha n'ibibazo, kandi ibyo bibazo uzajya bitsinda rwose, yaba ari abanyeshuri bari mu biruhuko, yaba ari nawe nk'umuntu mukuru wumva ushaka kumenya ijambo ry'Imana, tugiye kubatangiriza inyigisho zizajya zibafasha. Wifuza kugira ngo izi nyigisho zizakugereho, wazajya unyandikira kuri 078 53 76 903, 078 53 76 903. hanyuma noneho tukazafatanya kwiga Bibiliya mu buryo bwiza, mu buryo bushoboka bwose tuzakoresha. Nzi ko yaba ari abanyeshuri mugize mu biruhuko, yaba ari abantu bakuze mwifuza kumenya Bibiliya mu buryo bwiza no mu buryo busobanutse, tuzabafasha, kandi nzi ko icyo tuzabafasha kizabagirira akamaro. Mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe nanjye Pasiteri Zerwa Ignace, naho ubutaha. Ukuri kw'ijambo. Kurikira ikiganiro Ukuri kw'ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva 3:30 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva 3 za mu gitondo. Gukurikira ikiganiro Ukuri kw'ijambo bizagufasha gusobanukirwa ukuri kw'amateka ya Bibiliya, ukuri kw'ibitangaza Imana yakoze bivugwa muri Bibiliya, ukuri ku buhanuzi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya, n'ibindi byose wibaza ku ijambo ry'Imana. Ikiganiro Ukuri kw'ijambo mukigezwaho na Pastor Ignace Irizerwa.